Mumeze mute bakunzi bacu ba buri munsi tugiye mugenda mukunda ibiganiro byacu bya buri munsi tugenda tubagezaho uko bwije n'uko bukeye aho tugenda tubagezaho inkuru zitandukanye ziba zagiye zivugwa mu bitangazamakuru ndetse no hirya no hino kugira ngo mumenye uko biba byifashe. Ubu rero n'iki noneho kigezweho ngiye kubabwira aka kanya. Nubwo kugeza aka kanya hatagize igihinduka, M23 yakwitabira ibiganiro yari yarahejwemo bigiye no guhindurirwa aho byaberaga muri rusange. Ubu noneho bigiye kubera he? Niki kigiye gukorwa kugeza kandi akakanye kandi nuko abaturage bahiye ubwoba kubera kwikanga ko habaho balkanisation cyangwa se ugucamo cyangwa se kwitandukanya hakaba habaho ikindi gihugu biturutse ku gihugu cya Congo yabiri gushyirwa mu bikorwa ni na EAC cyangwa se na n'umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba ugizwe n'ibihugu kugeza ubu ngubu bigeze muri birindwi. Ibyo biri gukorwa gute, biri gushyirwa mu bikorwa gute, hagiye kugenda gute? Kugeza aka kanya rero kura subscribe, share ndetse na comment kugira ngo ugihore ubone nyine makuru tugenda tukugezaho uko bwije n'uko bukeye. Iyi ni Rwanda News 24. Uburusiya bwahakanye ko nta muntu n'umwe wo muri Wagner Group ubarizwa ku butaka bwa Congo. Igihugu cy'u Burusiya cyahakanye ko nta musirikare n'umwe mu itsinda rya Wagner Group iri muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, nk'uko byakunzwe kugaragazwa cyangwa se kuvugwa mu bitangazamakuru bitandukanye n'ibintu byatangajwe n'umwambasaderi w'iki gihugu mu Rwanda. Ibi ambasaderi Karen Charian yabigerutse ubwo yasobanuriraga ku kibazo cy'abacanshuro bo mu itsinda rya Wagner Group bivugwa ko bari muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ndetse anemeza ko nta muntu n'umwe muri Leta y'u Burusiya ubarizwa kuri ubu butaka nyine bwa Congo. Icyakora yemeza ko hari abantu b'uruhu rwera byo bishoboka ko kuba baba bahari bagaragara mu muryango nyine w'urugamba, ndetse rimwe na rimwe hakabamo n'abavuga ururimi rw'Ikirusiya, ariko avuga iby'ururimi abavuga iby'ururimi nta wabigenderaho kuko Ikirusiya gikoreshwa n'abantu benshi ku isi muri rusange. Akavuga ko kuba baba bumva ko harimo abakoreza Ikirusiya bitavuze ko abo ngabo baba ari abarusiya. Ambassador Karen Charian yagize ati ntawukwiriye kuvuga ko uyu avuga ururimi rw'Ikirusiya yaba akomoka mu gihugu cy'u Burusiya uri muri aka karere. Nk'urugero navuga abavuga ururimi rw'Ikinyarwanda bose atari ko ari Abanyarwanda, ni nako bavuga ururimi rw'Ikirusiya bose nabo atari Abarusiya. Ingabo za Leta Congo rero zimaze igihe zihanganye n'igishyamba za M23 ku buryo zageze naho zibambura nyine ibice bitandukanye muri Kivu y'Amajyaruguru. Ibintu byanatumye iyi leta nyine yitabaza abacanshuro batandukanye barimo abivugwa ko ari abo muri Wagner Group, ni ukuvuga itsinda ry'abasirikare bavuye ku rugamba ariko ubu ngubu bakaba bakorera amafaranga bagizwe n'Abarusiya. Abahanga rero bavuga ko iki gihugu gishobora kuba gifite imitwe myinshi y'abacanshuro yabikomoka ku mugabane w'i Burayi na Amerika ndetse no muri Aziya, harimo n'uyu Wagner Group twakomeje kuvuga haruguru. Iyi mitwe rero yose rifasha Leta ya Congo kurwanya ishyamba za M23 zimaze igihe zitarwana cyangwa zimaze igihe zirwana ziharanira uburenganzira bw'umuryango bw'imiryango yabo ndetse n'iy'abandi muri rusange. Ni mu gihe ibyo biri kuvugwa mu gihe muri ikibumba M23 ivugwaho gukora ibyatumye hakekwa ko iri gutegura urundi rugamba rukarishye iba yakomeza imirwano. Umutwe rero wa M23 uravugwaho kuba wakajije ibirindiro ikibumba muri Nyiragongo mu ntara kivuye ruguru, byatumye hari abakekwa ko bari kwitegura bikekwa nyine ko bari kwitegura urugamba rukarishye. Bivuga ko uyu mutwe watangiye gushinga ibirindiro bikomeye ikibumba kuva ku wa kabiri tariki ya kane mata 2023 nk'uko byemezwa n'abafite amakuru y'imvaho. Ibi byatangiriye kuvugwa na societe civile muri aka gace, aho bivuga ko hari abarwanyi benshi baturutse muri Rucuru bakaza ikibumba mu rwego rwo gukaza ibirindiro muri aka gace. Amakuru avuga ko bazanye imbunda ziremereye muri ibi birindiro byo muri kibumba nyine mu gice hafi mu gace ka hafi yaho bari ya hari n'ibi birindiro byabo nyine z'ingabo za EAC ahitwa Antenne eshatu, aho ingabo za Kenya ndetse zo nyine zo muri EAC ziherereye. Abantu bagarutse muri uyu mujyi bavuga ko batinya imirwano yongeye gushobora kuba yakubura muri ako gace n'inyeshyamba nyinshi zahaje. Mu gihe rero muri aka gace k'amajyepfo muri teritwari ya Nyiragongo humvikanye urusaku rw'amasasu menshi, yumvikanye nyine ku wa kabiri w'iki cyumweru ejo ku hashize ubwo hari ku wa gatatu, mu gihe hataramenyekana nyine n'impamvu yayo n'icyo urusaku rw'amasasu rwari rugamije, kubera ko bari bari gutakamba bibaza uburyo bashobora kuba bakongerwa gushyirwa mu ntambara n'uyu mutwe w'inyeshyamba wa M23, kuko bari kuvuga ko ushobora kongera kwitegura kugira ibitero ugaba. Abaturage rero muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo bahiye ubwoba kubera kwikanga ko ingabo za EAC zaje kugarura amahoro muri iki gihugu.
zaba zigiye gushyira mu bikorwa barikanzasiyo cyangwa se gucamo igihugu kabiri ingingo imaze igihe ivugwa ko ishobora kuba yashyirwa mu bikorwa mu buryo butandukanye no kuvuga nyine ko Kongo iki gihugu rimaze kare kinini kwenda kivyo amajyepfo na niya ruguru bishobora kwitandukanya bikirwa bikaba igihugu kimwe bikivara kuri Kongo Kinshasa nyine nibyo bita balkanisation Republika ya Demokarasi ya Kongo ari kimwe mu bihugu binini muri Afurika atagize hatangiye kumvikana ijambo balkanisation kubera amacakubiri ya politike yabaye mu myaka 1963 umwuka mibi wongeye kuzamuka hagana mu za 90 ubwo bavugaga ko abavuga ururimi rw'ikinyarwanda bashaka gucema igihugu cyabo kabiri ndetse byongeye kuzamuka no mu 2000 kugeza na nubu bikaba bikivugwa nubwo na no kugeza ubwo M23 nabwo bavuze ko nayo aricyo yabigamije abagize uruhare nyine mu biganiro mpaka bikunze kumvikana muri Republika ya Demokarasi ya Kongo bashinja amahanga kurebera kandi hari gutegurwa uburyo bwo guca ibice igice nyine iki gihugu kikaba igicamo kabiri ibintu bavuga ko bishobora gushyirwa mu bikorwa n'ingabo za yasi zifatanyije n'igihugu cy'u Rwanda aba baturage kandi barashinja leta yabo kutagira icyo bakora ngo bahagarike ibi bikorwa byo guta byo kunanirwa nyine guhagarika inyeshyamba za imvitura zimaze igihe zaregaruriye igice kinini cyo muri Kivu nyamajyaruguru nubwo ngo ibi bimeze bityo ariko impaka zidasanzwe ziba zikoza ziracyakomeje bigaragara ko abanyekongo benshi badashyigikiye kuringaniza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nubwo benshi muri bo batinya ko igitero cy'u Rwanda cyangwa se izindi ngabo z'amahanga zishobora gutuma iyo balkanisation yabaho bakomeza bavuga ko kuba inyeshyamba za imvitura zitava ku butaka bwa Kongo byaba biterwa nuko ziri gutegura balkanisation hamwe n'ingabo z'umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba no kuvuga East African Legion Force zigizwe nyine bungo buhagiyeyo iza Kenya hagiye iza Burundi hagiyeyo iza Sudan ndetse n'iza Uganda bo bose bakamaze kugera bagenda bufata bimwe mu bice byagiye birekurwa n'inyeshyamba za M23 umwe mu baturage rero b'umunyekongo utashatse ko izina rye ritangazwe bitewe n'umutekano we yagize ati turibaza izo icyo ingabo za yase zitwa izaze kuba zaje gukora kugarura amahoro n'umutekano muri iki gihugu cyacu zikora mu gihe inyeshyamba za imvitura zatubujije amahoro zikidegembya hano ku butaka bwacu bwa Kongo kandi n'izo ngabo za yase zikaba zidashobora kuzirwanya none niba zitaraje gushyira balkanisation mu bikorwa zaje gukora iki undi muturage nawe yakomeje avuga ko izi ngabo za yase nta kindi cyazizanye nyine muri iki gihugu nyine cyaba cya Kongo izi nyeshyamba nyine za imvitura nizo yavugaga ko nta kindi usibye kuza gucamo iki gihugu kabiri naho kandi bakaza babeshya ko baje kugarura amahoro n'umutekano muri iki gihugu iki cyahugu kandi cyatangiye iki gikorwa nyine cyo kuvuga ngo habaho balkanisation cyatangiye kumvikana kuva kera nubwo ingabo za yesa nazo zatangiye kwakirwa mu gushyingo 2022 zije nyine kugarura amahoro mu burasirazuba bw'iki gihugu bitewe n'uko bakunze kumvikana ko nta mahoro arambye ari muri iki gihugu mu by'umwihariko mu burasirazuba bw'iki gihugu bagashyiraho umwanzuro w'uko ibihugu bigize yase bishobora kuba byakwihuza bigakura igisirikare kimwe maze bikajya kurwanya inyeshyamba za M23 ndetse n'izindi zose zituma hataboneka umutekano muri iki gihugu andi makuru akomeza kuba yagenda avugwa no kuwavuze ko abasirikare ba FARDC bavuga ikinyarwanda bose bicwa bagaragaye ari yagaragaye nyine arindi umutekano mu buryo budasanzwe ibyo bimeze bite byo umunyamakuru kazi wo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagaragaye avuga ko abasirikare ba FARDC bavuga ikinyarwanda bose bagomba kwicwa yagaragaye yatawe n'abasirikare atwara n'abasirikare nyine bamurindiye umutekano bidasanzwe uyu munyamakuru kazi witwa Chancela Chala hari amashusho yagaragaye maherutse kumvikana avuga amagambo y'urwango aremereye muri amagambo muri amashusho nyine uyu munyamakuru kazi yumvikana agavuga ko abasirikare we yita ko ari abanyarwanda badakwiriye kuba mu gisirikare cyabo ngo kandi igihe cyose bazaba bari muri FARDC iki gisirikare kizakomeza guhura n'ibibazo yagize ati ariko igihe bijwe bizatuma nabo bana bo baza gutera ibibazo mu mutekano wacu basubira mu Rwanda aho nibwo tuzagira igisirikare gikomeye kizaba kigizwe n'abanyekongo bazaba bafite ubushake bwo kurinda ubusugire bw'igihugu nyuma y'aya magambo rero kuwa gatatu tariki ya gatanu mata 2023
Uyu munyamakuru kazi yagaragaye ari kumwe n'abasirikare ba FDC bishimiye bamurinze rwose bamurinda umutekano kugira ngo ato ataba yahungabanywa cyangwa se umutekano we ugahungabanywa. Amagambo rero ya nkayinga yavuzwe yavuze avuga ko benshi bavuga ko afite ingenga bitekerezo mbi igiye yumvikana ko ari abategetsi barimo n'abakomeye muri Repubulika Demokarasi ya Kongo bakunze kwamaganira kure mu Rwanda nyine ndetse n'umuryango w'abibumbye bavuga ko ayo ari amagambo ahembera urwango ko nta cyiza kiyarimo muri Ituri. Ibintu bikomeje kuba bibi, ubwicanyi busa na genocide bwafashe intera itarigeze itekerezwaho na gato. Mu ntara ya Ituri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hakomeje kuba ibikorwa by'ubwicanyi, benshi bemeza ko ari genocide ikorerwa abahema aho ubu byageze ku rwego ndengakamere. Ubu bwicanyi bwafashe indi sura mu byumweru bibiri bishize aho umutwe wa Kodeko ndetse n'indi mitwe y'inyeshyamba yigabiza ibice bitandukanye ikajya kwica abaturage bo muri ubu bwoko bw'abahema. Mu ijoro ryakeye kuri uyu wa gatatu no kuvuga ku munsi w'ejo yashize nyine tariki ya gatanu mata 2023 hongewe kuba igitero gikomeye cyagabwe mu gace kamwe muri iyi ntara ya Ituri. Umuryango uharanira amahoro muri Ituri witwa Amani Ituri watangiye iby'iki gitero watangaje nyine iby'iki gitero wavuze ko amakuru yizewe yaturukaga ahakorewe iki gitero cyabaye saa mbiri z'ijoro mu gitondo rero cyo cya kare nyine hano mu gace ka Tembela muri groupement ya Ngovi cyagabwe n'ubundi umutwe wa Kodeko Lindi umaze iminsi wica abaturage muri aka gace. Hari andi makuru kandi avuga ko umuyobozi nyine mukuru w'aka gace ari nawe yashimuswe nyine n'uyu mutwe ku buryo hari impungenge ko nawe yabashobora kuba yarishwe. Mu mpera z'icyumweru cyashize nyine umwe mu mutwe wivuganya abaturage bari mu bwoko bw'abahema benshi aho habarwaga abagera kuri 20 barimo barindwi bo mu muryango umwe biciwe rimwe. Ibintu bikunze kwamaganwa n'imiryango mpuzamahanga ndetse n'irengera uburenganzira bwa muntu. Ntangira iki kiganiro nakubwiye ko hatagize igihinduka inventory ya kwitabira ibiganiro yari yarahezwemo bigizwemo uruhare cyangwa se bishobora ariko bigashobora no kuba hahindurirwa aho byaberaga no kuvuga nyine habi Rwanda cyangwa se Nairobi. Mu gihe guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeje kuvuga ko idateze kugirana imiganiro cyangwa se bishyikirano na Inventura, abahawe inshingano mu biganiro by'ubuhuza bo bemeza ko ibiganiro by'imishyikirano byakunze kubera i Nairobi muri Kenya bitaba bishobora kuzubahirizwa nyine n'uyu mutwe kandi bikazabera muri Kongo nabyo nayo nawo ukabyitabira. Ibi byemejwe na Uhuru Kenyatta wahoze ari perezida wa Kenya wahawe inshingano zo kuyobora inzira y'ubuhuza mu bibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Kongo. Abitangaje nyuma y'uko ibihugu bya EAC byohereje ingabo zabyo nyine muri Kongo birimo Uganda, Kenya, Sudani y'Amajyepfo ndetse no Burundi. Uhuru Kenyatta yavuze ko bishoboka ko inyeshyamba za Mvetruwa nazo zazitabira ibiganiro by'imishyikirano byari bisanzwe bibera i Nairobi muri Kenya ariko ubu bikaba bishobora kuba byabera muri Congo Kinshasa. Itangazo rya Uhuru Kenyatta ryasohotse kuwa gatatu mata ritangaza kandi ritanga icyizere aho anavuga ko umutwe wa Mvetruwa ukomeje kurakura ibice wari warafashe ikaba yabasha gusubira ikabisubiza nyine ingabo za EAC no kuvuga East African Regional Force bimwe muri ibyo bice birimo iby'Imasisi ndetse na Bunagana. Yanagarutse kandi ko ku gihe ntarengwa cyahawe umutwe wa Mvetruwa aho ubu ngubu umujyi wa nyuma ugomba kurekurwa na Mvetruwa ari uwa Kiwanja kandi ubu biteganyijwe ko bizaba tariki ya 15 Mata 2023. Uhuru Kenyatta kandi avuga ko umutwe wa Mvetruwa wakoze ibishoboka byose kugira ngo ube wabasha kuba warekura ibice byose bari warigaruriye ukaba ushobora kuba wakubahiriza ibiganiro byose byaberaga i Nairobi. Ni ukuvuga ko imishyikirano yazitabira ibiganiro hagati ya guverinoma ya Kongo n'imitwe yitwaje intwari yatangiye muri 2022 ariko ikaba yarabihejwemo. Ibiganiro bikaba bitahari bigomba kuba bizabera muri uku kwezi kwa mata hagati ariko bitazongera kubera muri Kenya ahubwo bikazabera muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Yagize ati "Turimo tuvuga amasomo yahereye Kinshasa ariko na Bukavu, Goma ndetse na Bunia. Imitwe yitwaje intwaro irenga 40 yari yitabiriye ibiganiro guhera mu Kuboza ashobora no kuba byinshi muri iki gihe. Gusa nanone birasaba ko guverinoma ya Kongo ibyemere nyine mu gihe
kuwa mbere w'iki cyumweru umuvugizi w'iki gihugu nyine Patrick Muyaya yongeye gukurira inzira ku murima umutwe wa M23 ko badashobora kuba bagirana imishyikirano cyane ko nyine bo bakunze no kuwita umutwe w'iterabwoba kandi nta bantu cyangwa se nta gihugu kijye kigirana imishyikirano n'umutwe w'iterabwoba bikaba bikomeje kuzamura ihurizo rikomeye ari nabyo bamwe mu basesenguzi baheraho bavuga ko uru rugamba rushobora kongera kwambikana ngango uko muri Kongo byifashe ndagushishikariza gukora subscribe share ndetse na comment kugira ngo ugihore ubone makuru tugende tukugezaho abagezweho ako kanya iyi Rwanda News 24.